Muri abantu badasanzwe, niyo mpamvu mbakunda bidasanzwe. Mr Cisco rero ndi hano kugira ngo usobanukirwe byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero munyemere mvuge ku mugabo bita Lucky Dube. Umugabo rero wavukiye muri Afurika y'Epfo ku wa 3 Kanama 1964. Izina rye nyakuri ni Ernest Nzimande Duba. Yiswe Lucky rero kuko nyina yari yarabanje kugira ibibazo byinshi byo kubyara, bityo igihe yamubyaye rero yavuze ko ari amahirwe yahawe n'Imana. Lucky Dube rero yakuriye mu buzima bugoye cyane, yabayeho umukene, nyina yakoraga imirimo ivunanye kugira ngo arere abo bana. Akiri muto rero ngo yajyaga afasha mu mirimo mama we yajyaga akora, akamufasha bakunganirana. Ariko ngo nubwo ubuzima bwari bukomeye, Lucky Dube yakundaga umuziki cyane. Yatangiye aririmba rero indirimbo za Zulu Music, nyuma aza kwimukira muri reggae. Yakunzwe cyane kubera ko indirimbo ze zitavugaga urukundo gusa, ahubwo zavugaga amahoro, uburenganzira bwa muntu, ubukene, ivangura, ukwizera n'ubuzima bw'abakene. Mu ndirimbo ze rero zagiye zikundwa cyane harimo Remember Me, Prisoner, Different Colors cyangwa One People, It's Not Easy, House of Exile. Izo rero nizo ndirimbo zakunzwe cyane kurusha izindi zose. Rero abantu baramukundaga cyane ngo uko yaririmbaga ukuri, yavugaga ko abantu bose bafite agaciro kandi ibara ry'uruhu ntirigomba kudutandukanya. Waba uri inzobe, waba uri igikara, waba uri umwirabura, waba uri umuzungu, tugomba kwitandukanya kuko twese turi abantu, turi bamwe. Ndetse bamukundiraga ko yakundaga kuvuga ngo ubukene ntabwo bwakwambura ubumuntu, kandi amahoro niyo ntsinzi nyayo. Rero ayo magambo yakundaga kuvuga niyo yatumaga abantu bamukunda. Yabaye rero umwe mu bahanzi ba reggae bakomeye cyane muri Afurika no ku isi hose. Lucky Dube rero yapfuye ku wa 18 Ukwakira 2007 afite imyaka 43. Yiciwe i Johannesburg muri South Africa, muri Afurika y'Epfo. Abajura rero bashakaga kumwambura imodoka ye baramurashe, icyo gihe yari ari kumwe n'abana be. Ariko urupfu rwe rwababaje Afurika yose n'isi yose. Lucky Dube yaravuze ngo koresha impano yawe kugira ngo ufashe abandi, si ukwimenyekanisha gusa, ngo ubutumwa buruta amafaranga. Lucky Dube yaravuze rero ngo ntugacike intege kubera aho uturuka, ngo aho uturuka siho hagenzura aho uzagenda. Iki kintu abantu benshi bakunze kugihuriraho cyane. Lucky Dube yaravuze ngo abantu bose ni bamwe, ngo kandi urukundo n'ubumwe biruta urwango n'amacakubiri. Lucky Dube rero yaravuze ngo ntukemere ko isi iguhindura ngo ube umuntu mubi, komeza kuba mwiza niyo abandi bahindutse. Ubumuntu bwawe nibwo butunzi bwawe bwa mbere. Lucky Dube yaravuze ngo abantu bafite amabara atandukanye ku isi yose, abantu twese dufite amabara atandukanye, ariko ngo amaraso yabo ni amwe. Twese rero turi abantu mbere y'ibindi byose. Uyu mugabo rero yavuze ngo ubukene bushobora kugerageza ubuzima bwawe, ariko ntibugomba kwica inzozi zawe. Inzozi zishobora gukomeza no mu bihe bikomeye. Lucky Dube rero yavuze ngo iyo ufite ubutumwa bwiza, ntutinye kubuvuga. Ijwi ryawe rishobora guhindura ubuzima bw'abandi benshi. Lucky Dube, ijambo rya nyuma yavuze ryahindura ubuzima, yaravuze ngo amahoro atangira mu mutima w'umuntu umwe. Impinduka nini rero zitangirira imbere muri twebwe. Rero ijambo uyu munsi watana ni uko ntukemere ko isi iguhindura umuntu mubi. Niyo abandi baba barahindutse, ntiwemere guhinduka kubera bo, ahubwo wiharanira kuba mwiza, ukora ibikorwa byiza. Rero ntukemere ko isi iguhindura umuntu mubi. Ni Mr Cisco rero nanone, cyangwa Dashim Mutoya, mwibutsa yuko iri jambo ryagucitse twahurira kuri YouTube no kuri The Future Voice Online TV. Rero sinasoza nababwira yuko muri abantu badasanzwe, niyo mpamvu mbakunda bidasanzwe. Ndabakunda cyane.